Tariki ya 15 kwezi kwa gatatu 2024 saa 12:25 za mu gitondo ikinyamakuru Bwiza akadoma ko mucyandikira ku butaka bw'u Rwanda banditse inkuru bayiha umutwe ugira uti amagambo Perezida Paul Kagame yabwiye Tshisekedi ubwo FRDC igisirikare cya Kongo yarasaga mu Kinigi mu Rwanda. Perezida Paul Kagame yatangaje ko ubwo ingabo za Kongo zarasaga ibisasu mu Kinigi ho mu karere ka Musanze yanangirije mugenzi we Félix Antoine Tshisekedi gusa ngo bikarangira RDC yanze guhagarika ubushotoranyi bwayo ku Rwanda. Mukuru w'igihugu yabigarutseho mu kiganiro cyihariye yaherukaga kugirana n'umunyamakuru James Smart ukorera televiziyo ya NTV yo mu gihugu cya Kenya. Perezida Paul Kagame yakomeje ku bisasu ingabo za RDC zarashe mu Kinigi imyaka 2 ishize ubwo yarabajijwe niba hari ingabo u Rwanda rwaba rufite mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni nyuma y'igihe rusabwa n'ibihugu ndetse n'imiryango ikomeye ku isi guhagarika ubufasha kuri M23 ndetse no kuvana bwangu ingabo zarwo ku butaka bwa RDC no kuvuga Repubulika Demokarasi ya Kongo. Perezida Paul Kagame yongeye kandi gushimangira ko mu gihe cyose umutekano w'u Rwanda ubangamiwe ntawakwiye gusaba uburenganzira bwo kuwurinda. Ati navugiye imbere ya kamera ko mu gihe umutekano w'u Rwanda ubangamiwe nta muntu n'umwe nkenera gusaba uruhushya rw'icyo ari cyo cyose nsabwa gukora kugira ngo Abanyarwanda barindwe. Mukuru w'igihugu yasobanuye ko ubwo FRDC yarasaga bwa mbere mu Kinigi yanangije Tshisekedi akanamusaba ibisobanuro gusa bikarangira undi yanze kumva. Ati muri 2022 ubwo ingabo za RDC zarasaga inshuro 3 ku butaka bwacu zikoresheje imizinga iremereye nabwiye buri wese harimo n'abayobozi ba Kongo ati byabaye rimwe hanyuma dukorera inama i Nairobi ndetse na perezida wa Kongo yariho naramubwiye nti ibi ni ukurengera uri kujya kure cyane. Yakomeje agira ati hari bimwe mu bisobanuro yampaye nanjye namubwira nti mu gihe cyose ibisobanuro ari byiza nibubyemere nta kibazo kibirimo. Perezida Paul Kagame yavuze ko bisa nkaho Tshisekedi yafashe ibyo yamubwiye nk'ibyoroshye kuko nyuma y'inama ya Nairobi ibyo yari yamwihanangirije byongeye kubaho ku nshuro ya kabiri ndetse n'iya gatatu. Yunzemo ko nyuma y'uko FRDC yari imaze kurasa amajyaruguru yifashishije ibibunda byo mu bwoko bwa BM-21 ikica abaturage aribwo yasobanukiwe ko ntakwiye gusaba uruhushya rwo kurindira umutekano u Rwanda. Mukuru w'igihugu kandi yavuze ko ubwo RDC yashinjaga u Rwanda kohereza ingabo mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru abo mu bihugu bikomeye cyane bamuhamagaye bakamubwira ibyo agomba gukora abasubiza ko azakora ibishoboka kugira ngo ibindi bisasu bitazongera kuraswa ku butaka bw'u Rwanda. Ati barabamagaye bambwira icyo ngomba gukora n'icyo kureka narabwiye nti ndabumva ndabashimira ariko nababwiye ko nzakora ibishoboka kugira ngo hatazagira ibimbunda ziremereye zongera kurasa ku butaka bw'u Rwanda. Mfite iyo nshingano niyo mpamvu ndi perezida kandi mbere yuko mba perezida nanatangaga umusanzu mu rugamba rwo kugira ngo iki gihugu kigire impinduka ziganisha aheza igihugu kandi kigire amahoro. Aka 5 irirenze wari umusirikare mukuru mu ngabo z'u Burundi w'ipeti rya Major General Godfrey Niyombare amenyekanye cyane kumenyekana kwe kwatewe no kugerageza guhirika ubutegetsi bwa Petro Nkurunziza mu 2015 umugambi waje gupfuba ndetse no kuburizwamo bikarangira abawuteguye bahunze igihugu abandi barafatwa bashyirwa mu magereza. Ubu uwari wese yakwibaza aho umusirikare yaherereye cyane ko ari we wari ku ruhembe rwo guhirika ubutegetsi nubwo bitamuhiriye. Hari amakuru menshi yagiye avugwa ko yaba yarahungiye mu gihugu cy'u Rwanda. Ese ni ukuri? Na wabimenya kugeza magingo yanga kiretse inzego zibishinzwe ziramutse zibitangaje. Hanyuma icyo gihe mbere y'iryo military coup mu Burundi hari hashize amezi make hari umwuka utameze neza hagati y'inzego ishyaka riri ku butegetsi CNDD-FDD n'abandi batavuganwe n'ubutegetsi bishingiye ku kutumva kimwe icyemezo cya Petro Nkurunziza cyo kwiyongeza manda ya gatatu. Abari ku ruhande rwa Petro Nkurunziza bamushyigikiraga bemeza ko ari mukuri abandi barabyamaganaga bavuga ko bihabanye n'ibikubiye mu masezerano ya Arusha ndetse n'itegeko nshinga ry'igihugu cy'u Burundi. Ubwo kutumva ndetse no kutavuga ibintu kimwe byateje imvururu zaguyemo abaturage batari bake abandi bahunga igihugu mu batari babishyigikiye. Rero ko Nkurunziza iyongeza indi manda General Godfrey Niyombare yarabarimo ageraho yandikira umukuru w'igihugu amugira inama yo kutabikora akora ibyo. Icyo gihe Niyombare yarayoboye urwego rw'iperereza ry'igihugu. Ibintu byabaye intandaro yo kutumvikana Sebuja bituma amakuru kuri uwo mwanya maze amukora kuri uwo mwanya maze ibintu birushaho gukomera
kugeza atangajwe ko yamuhiritse ku butegetsi ariko ntibyamukundira kuko umugambi waburijwemo burya koko hazima uwatse kuko byari ibintu bitumvikana ko abo bayobozi bombi batumvikana hakurikije uburyo byaba babaye inshuti bari nyeshyamba ubwo barwanyaga ubutegetsi bwa Major Pierre Buyoya kugeza habaye amasezerano yitiriwe Arusha yo gusaranganya ubutegetsi muri uko gusaranganya ubutegetsi uwo Nkurunziza yagirwaga umukuru w'igihugu cy'u Burundi niyo mbare yagiriwe rero icyizere gikomeye cyane agenda ahabwa inshingano zikomeye harimo kuba yarabaye umugaba mukuru w'ingabo ahagararira u Burundi muri Kenya nka ambasaderi ndetse nayobora urwego rw'iperereza Major General Godfrey Niyombare amaze kumwambura inshingano n'umukuru w'igihugu hashize amezi make nibwo rero yahenze Nkurunziza yitabira inama y'abakuru b'igihugu yabere muri Tanzania maze kumvikana makuru ko mu Burundi habaye ihirima ry'ubutegetsi ibintu byahindutse bidatsinze kuko uwo mugambi waburijwemo urapfa utekereza kwandika rero iyi nkuru ati mu byukuri twibajije byinshi cyane kimwe n'abandi benshi cyane babyibaza aho uyu musirikare ukomeye w'Urundi aherereye ibyo arimo ibyo arambarayemo icyo ategura imibare arimo ndetse n'ibindi bibazo nk'ibyo nk'umusirikare ati nyine ukoresha imvugo za gisirikare bikaba bitapfa koroha gusubiza ibyo bibazo abenshi bamwibazaho usibye gukekeranya nabyo bidafite isoko nzima y'amakuru y'imvaho afatika nabwo byoroshye kumenya uko umugambi wateguwe ndetse nawe ushyigikiye kuko ari amabanga ya Niyombare n'abagenzi be bari bafatanyije gusikizwe neza n'impamvu yavuzwe haruguru nuko habaye kutavuga rumwe bitewe n'ikiswe manda ya gatatu ya Nkurunziza yo kongera kuyobora Burundi amakuru adafitiwe gihamya akavuga ko uwo mugambi waburijwemo wari ushyigikiwe n'u Rwanda gusa rwarabihakanye kwivuye inyuma ruvuga ko nta ruhuriye nabyo ko ari ibihimbano Urundi ruhande andi makuru nayo adafitiwe gihamya akavuga ko Uganda ngo yabaragize uruhare mu kurizamo uwo mugambi wa military co bamwe ngo bagahera kuri ayo makuru bavuga ko ibyo mugambi wa Niyombare wogereka butegetsi bwa Nkurunziza ari byo ntandaro y'umwuka mubi wagaragaye nyuma gato hagati y'u Rwanda n'u Burundi no hagati y'u Rwanda na Uganda ibi bintu birakomeye kandi biragoye kubihamya kuko nta bimenyetso bihari cyangwa se bigaragara bibyemeza usibye gukekeranya ibyakurikiye rero umugambi w'uri ku butegetsi nyuma gato ya kudeta ipfubye Perezida Nkurunziza yiraye mu bayikoze aberekeza mu buroko kugeza n'uyu munsi wa none ababashije gucika barimo Niyombare bikavugwa ko bahungiye mu bihugu bituranye by'umwihariko u Burundi ngo bwakomeje kurega u Rwanda ko rucumbikiye abifuza guhungabanya umutekano wabwo ibirego u Rwanda rwahakanye ruvuga ko ahubwo ko u Burundi ari bwo bucumbikira abifuza guhungabanya umutekano warwo habaye kuregana wakana ibihugu byombi kandi byitana ba mwana kubirebana n'umutekano wa buri kimwe General Niyombare mu gihugu byombi byakomezaga guterana amagambo ariwe bipfa we mu bwihisho bwe yemezaga ko ari imbere mu gihugu hamwe n'abasirikare be bafite umugambi wo kurwanya ndetse no gukura ubutegetsi bwa Nkurunziza kuvuga ko rero ari imbere mu gihugu bikaba byarashobokaga nk'uko bitashobokaga kuko yakoreshaga iyo mvugo mu buryo bujijisha bwa gisirikare nk'uko imitwe myinshi cyane gisirikare ikoresha bene iyo mvugo kuvugaho uyu mujenerali aherereye biragoye kubyemeza keretse ukorana nawe mu mutwe w'ingabo na politike ye ikidashidikanywa nuko akiriho atapfuye kuko yumvikanye ku maradiyo mpuzamahanga avuga ko yashinze umutwe wa politike n'igisirikare witwa Forebo yabereye umuyobozi ndetse bamwungirije bagizwe ahanini n'abasirikare bandi batorokanye nk'umugaba mukuru w'ingabo Colonel Jules Nihokubwayo nubwo rero ariko General Niyombare yemeza ko umutwe wa Forebu uba mu Burundi birashoboka ko ahubwo waba uhafite abayoboke ariko amakuru menshi avugwa na leta y'u Burundi n'umuryango mpuzamahanga yemeza ko Forebu ifite ibirindiro muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu ntara Kivu y'amajyepfo cyane mu misozi miremire ya Uvira yunamiye ikibaya cya Rusizi n'igihugu cy'u Burundi ibya Forebu ni ugutegura cyangwa se igamije ntibirasobanuka neza kuko kuva uwo mutwe washingwa ari gake wagiye utangaza ibikorwa byawo hamwe wakwibaza niba ukora cyangwa udakora waba waracitse intege cyangwa se zikiri zose kuba utigamba cyangwa se ngo wivuge ibigwi nko mu bitero byagiye bigabwa mu Burundi n'ibindi byagaragazaga ukubaho kwawo mu minsi ishize byatangajwe igisirikare cy'u Burundi cyambutse umupaka kijya muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo guhiga bukware no kurwanya umutwe wa Forebu na Red Tabara no gusengera indiro byayo igisirikare cy'u Burundi ariko cyakanye ayo makuru hanyuma General Niyombare na Forebu bahagaze bate mu matora yagombaga gutegurwa icyo gihe nk'uko ikimakuru bwiza cyagiye kibigarukaho
ati ni ngombwa kwibaza iki kibazo ati nubwo kitapfa kubonerwa igisubizo mu gihe nta kiganiro cyihariye bwiza yagiranye n'uwo mutwe ati amakimbirane atangiye muri 2015 intandaro y'amatora y'umukuru w'igihugu ibintu bitabuje Petero Nkurunziza gukomeza kuyobora ndetse no kurangiza manda abatavugaho rumwe mu gihe rero manda irangiye niyo mbare n'umutwe we ngo yaba azitabira gufatanya se no gushyigikira abo bahuje ingengabitekerezo ya politike bityo batsinda akazataha mu gihugu cy'u Burundi. Ni oya kuko ayo matora yarabaye ndetse yaje kujyaho na General Evariste Ndayishimiye wo mu ishyaka rya CNDD FDD. Bakomeje bagira ati se yaba se azakomeza urugamba bwo kurwanya uzasimbura Nkurunziza bafatanyije. Ati ntandaro ya yose izamworohera mu gihe bigaragara ko impamvu barwaniraga isa naho itakiriho. Ati niwe muvuno yiteguye kugeza ku Barundi kugira ngo intego afite azayigireho yabase azabishingukamo agataha mu mahoro agafatanya n'abandi Barundi kubaka igihugu. Ati mirwano yo yaba izamuhira se. Ati dore ko amahanga asigaye ayihagurukira ndetse no kuyamagana. Ati byibazwa byo ni byinshi kandi byasubizwa na nyirubwite ati tuzabashije kubona ati gusa nemera ko amateka mu gihe kizaza azatanga ibisubizo kubyo abantu benshi bibaza kuri General Godfrey Niyombare.